cyo nabashishikariza no gusenga no gukunda Imana. Imana nivuga ati izagukorera ubukwe ntuzishyingire, uzayirinde witegereze. Kuko nanjye ngaruka nagize nuko niciriye inzira nyine nkaciye ubusa mu bantu reka njye kwishyingira. Gusa umukobwa nashikariza no gukunda Imana no kuyikorera, Imana ikoreye ntakubisa. Bajye baca umugani mu Kinyarwanda ngo umukobwa umuhanagaruka ngo ntumuhana agenda. Wabonye nawe ari byo, urashobora ko ari abantu baguhannye bakugira inama ntiwazumva. Yego, byagiye biba. Na mama wanjye arambwira ati ariko se we kuki ugiye gushaka umugata dusabiye ibiki, numva mbese ibyo mama ambwira ntago nagize mbiha agaciro. Navuze nti reka njye kwishyingira, wenda niho ubuzima buzagira gute, buzambera bwiza, buzanyorohera. Nubwo numvaga gushaka umugondo w'umukobwa nkumva ni ikintu cyiza cyane, umva ni fiyeri. Naho mushaze njye twamenyaniye i Kigali za Kacyiru niho nabaga, aza kumbwira ati ngenda umusore nkabona n'umusore mwiza, ariko naje gusanga ari umugabo ufite abagore bane n'abana batanu. Se utubwiye nk'umuntu wasengaga icyo gihe, niba koko wari ugisenga nta jwi ry'Imana waba rugeze wumva rikubwira turamenye uriya muntu ugiye gushakana nawe afite abandi bagore. Gusa wende ikimana igize kumbwira, yagize kumbwira ati nuramuka wicira inzira, nuramuka ugiye kwirwana ugashaka atari njye ubikoze, uzahura n'ibibazo. Reka tubasuze tubifurize ibihe byiza aho muri hose mudukurikira, reka tubashimire inama n'ibitekerezo bitandukanye mugenda muduhereza. Ibyo byose nibyo bigenda bidufasha mu gutegura ibiganiro n'amakuru tugenda tubagezaho. Nitwa Ismail Kayishima kuri kamera Riteogene. Nanone tugarutse imbere ya screen zanyu, hari umuntu ugiye kubibwira duhereza ubuhamya. Nkunda kubivuga ko hari ubuzima uyu munsi uri kunyuramo ukabona bikomeye ko utazabusohokamo, ariko turagenda tukakuzanira umuntu ufite aho yanyuze akagusangiza ubuhamya bw'ibyo yanyuzemo. Kandi nizera ko abenshi bagenda batubwira ko ubuhamya tugenda tubagezaho bagiye babwungukiraho byinshi. Reka muhe umwanya twibwire n'abajyana n'abataziranye ibyo mumaze kubimenyera, hanyuma tunakomeza duhereza ubuhamya. Amazina ni Mukano Hilda Frosa. Nishimiye najya kuba nabagezaho ubuhamya bwanjye bw'ibintu nagiye nyuramo, ubuzima nagiye nubaka urugo, njye namuramo n'intambara n'ibibazo bigoranye. Naje gushaka umutware nyuma tuza gutandukana, mbo tubyarana abana babiri, ngenda nyura mu bintu bikomeye, ngira kwihangana ndwana urugamba nza kuronesha. Uvuka hehe? Muvuka mu ntara mu karere ka Muhanga, ariko nashakiye inama je kwamagana ku muyumbu. Ntacyo noneho ni karibu ukomeze duhamye. Yego, nuko ubwo rero naje kuguma mu kundi Imana cyane ndakizwa, ariko nyuma yaho nza gushaka umutware ko Imana imbwira ngo nishuri ngiye kuzinjiramo, nza kumushaka adakijijwe. Ndangije wowe ukijijwe badakijijwe? Ntabwo yarakijijwe. Nyuma tuza gushakana, nyuma yaho aza kumbwira uti ntabwo ukiri mwiza, ndatuza ndamwihorera, aza ko ntajya gushaka undi. Nyuma yo gushaka undi yaje kuryamana na murumuna w'uwo mugore agiye gushaka, baramufunga. Amaze kumufunga ubu akati imyaka 15, yansigiye abana babiri ari batoya ari impinja, mbona kubarera bigoranye cyane, mbona ari intambara rugamba. Ariko naje kurwana intambara, ndakomeza ndasenga ngira Imana tuyiteka numfasha, kankuriza abana za gushima, imiryango yose intererana. Irambwira ati washatse umugabo utadusabiye, batadusabiye nuko ati ntacyo twagufasha. Nuko nyuma rero ndakomeza ndavuga ati Uwiteka ushoboye byose, nzagufashwa n'ijambo riri muri Esitatu kumwe Imana zana ryo itumana mwara. Mbwira Uwiteka ntubwo ntazamwara, ugomba kubana nanjye kandi ukazanishiriza. Ubu ndeba nafite ibiro 45, ariko kubera gukunda iyi Imana no kuyikorera rata ntawe utaka umuntu ahita amugeza. Yagiye impisha agenda irwanirira, igenda igira neza, abana bagira ngo ababonye Imana agiye bakosa mu bintu bikomeye, mu rugamba no mu ntambara. Urugamba ndarugwana ndikodeshereza, ubu maze imyaka 4 nibana, ntandukanye n'umugabo. Ariko nabwiye Uwiteka nti nunkomereze amakuru nanjye nzagushima. Ubu ndaho ndashima Imana, na ni isanda cyahamya Kristo.
ndumukozi wayo ndayifugira narahibwe ntuwiteka ndakurinde ndagutegereje zina cyo zishye cyubahiro uru mukobwa urakishishwe icyo gihe noneho Imana irakubwiye ngo hari ishuri giye kwiga ushakana n'umugabo udakishishwe kuki wemeye ko ibyo ngibyo bibaho kandi niyo yabiguhatiye se nagiye nyura mu buzima butari bwiza bona ndi gukora mu ngo z'abandi mbona shitani mbese ndavuga ntikanirwanirire wenda ubwo ngiye gushaka nibwo wenda nsabona amahoro ariko nyuma naje gusanga nyina arishije ry'ubitekano injiyemo ariko naryise neza nje ndumva iryo atari ishuri ry'Imana niwe waba warabigizemo uruhare niba Imana yari yakubujije wowe gahitamo kugenda urumva si wowe wabyijyanye mura nugusanye nuko njyewe nyine nabonaga ari urugamba rukomeye nkavuga ntireka wenda nicira inzira wenda Imana nibwo izantabara mvana nzasenga wenda igira ikikora imuhindure nyuma yabo mbona nta gihinduka uyu munsi hari abakobwa badukurikira wenda nabo bari kugenda ba mu ngo zigiye zitandukanye bakaba mu buzima bugoye ese bazafata umwanzuro nk'uwafashe oya cyo nabashishikariza no gusenga no gukunda Imana Imana nivuga ati izagukorera ubukwe ntuzishyingire uzayirinde witegereze kuko nange ngaruka nagize nuko niciriye inzira nyine nkaciye ubusa mwavuga nti reka nje kwishyingira gusa umukobwa nashikariza no gukunda Imana no kuyikorera Imana ikoreye ntakubisa bajye baca umugani mu Kinyarwanda ngo umukobwa umuhanagaruka ngo ntumuhana agenda wabonye nawe ari byo burashobora ko hari abantu baguhannye bakugira inama ntiwazumva yego byagiye biba na mama wanjye arambwira atari ko sewe kuki ugiye gushaka umugata dusabiye ibiki numva mbese ibyo mama ambwira ntago nagize mbiha agaciro navuze nti reka nje kwishyingira wenda niho ubuzima buzagira gute buzambera bwiza buzanyorohera nubwo numvaga gushaka umugabo ndumukobwa nkumva ni ikintu kiza cyane umva ni fiyeri ariko hagataho ndashima Imana yagiye imfasha indwanira urugamba igenda imisha mu bintu bikomeye igenda anyura mu nzira inzara iranyica ndasonza n'abana ariko iteka ryancira inzira kuva mu majyepfo ugera mu yumba wavuye mu majyepfo uje gushaka umugabo cyangwa se byari bimeze bite oya nabanje mba mu mujyi wa Kigali narerewe Kigali Kigali nyine wahavuye ovi Kigali uza gushaka umugabo cyangwa se gushaka umugabo muri Rwamagana cyo kugutereta akakwizeza ibitangaza akubwira ukuntu azakwitaho wewe ndazagukora n'ibintu by'ibitangaza okay na mushaze twe ngiye twamenyaniye Kigali za Kakiru niho nabaga aza kumbwira ati ngende umusore nkabona n'umusore mwiza ariko naje gusanga ari umugabo ufite abagore bane n'abana batanu ose utubwiye nk'umuntu wasengaga icyo gihe niba koko wari ugisenga ntajwe ry'Imana waba rugeze wumva ariko kubwira turamenye uramurye gushakana nawe afite abandi bagore gusa wende ikimana ikize kumbwira ikize kumbwira ati nuramuka wicirinze nuramuka ugiye kwirwana ugashaka atari nje ubikoze uzahura n'ibibazo cyo ndakizirikana kugeze kuri imbwira iryo jambo birengaho nabirenzeho ndavuga nteka ngende nje kwirwanira wenda Imana nibwo nabwizamfasha kuko numvaga yuko nzasenga kagira ikikora ariko naje gusanga kwicira inzira arukuraho mu muriro waje kubwirwa n'iki ko afite abagore bagera muri bane okay twaramaranye amezi nk'atanu umwe atangira mu salomine rivari y'abana mbese umugabo namubaza agasa nk'unyihorera nyuma aza kumbwiza uko arambwira ati atabona abuze arimo nabo utazi njye abona nimaze kumenya ni babiri ariko naje gupfusha amabukwe bose ndababona nubafunze arimo nabo tujya tubonana bamuhekeye amufitiye y'abantu abagore bandi mubanye gute abagore bandi nta kibazo kuko njye mbere imbuto nk'umuntu usenga nk'umukristo turaganira turasabana nta kibazo imiryango se yaba yaramenye ko abana babo bahari ukabana nabo baramenye umuryango ke imiryango irabize ko abana bahari ko ntibabemera ntago babemera bagiye bambwira ati abana tuzi ko umuhungu wacu atari nda ntago tuzi ka byara ntago mbese bakabyitereraweho no kuvuga ngo abana banje adresse Yesu ni wuyise mu ruhande rwa rw'umuryango se aho uvukaho bimeze bite umuryango wanje kugeza n'isaha ntago turi kumvikana
kuko mama wanjye arambwiye ati nimba ushaka yuko tuzumvikana abantu uzabasiga umuryango umugabo utahe ujye Kigali ntabana twagutumye ariko mbwira mama ati ntago nata abana banjye nzaruhana nabo yese arabizi kandi azadufasha azanadushoboza aka kanya ndumva wemera Yesu cyane n'uburyo uri kumuvuga ni byiza cyane na mbere ukiri umukobwa niko byari bimeze se naramwemeraga nubwo nageza nkirwanirira ariko nzi neza ko Yesu ashoboye byose Imana ndayikunda cyane ndumuvuga butumwa byo Yesu byose ancoboje byose ndabishukura ubu ngubu banye n'Imana gute kubwira gute nk'isezerano niko izankorera ubukwe bwiza cyane z'amafiyansa w'umugisha nawe umva rwose mu byifuzo byawe byo nicyo kintu kiri imbere cyane kukizera kirahari navuze ko ntazigera nicira inzira nagise mnyibwira utuwiteka warampamye ntago nakonje gukora ikosa ubu ndo umukobwa utegereje Yesu kazangirira neza iyi ajya yitamurura ugumanya abo bana baba babiri sukarekeraho gushaka okay kubagumana nabwo nta kibazo ariko iyo Yesu avuze aranasohoza mfite ikizere kuko yaraminsezeranyije mbere mbwati mwana wanje nzagurugo rwizi kambwati mwana wanje nzakugirira neza urumva rero nange nice nyine nk'umuntu utegereje Yesu nirihe somo abandi bakobwa bashobora kukwigiraho binyuze mu nzira n'ubuzima wagiye ubamo kugera uno munsi okay isomo nagiye nyuramo nagiye nkuramo n'intambara gusengeye cyane abashishikariza mu kwitwara neza bakakunda Imana ikima Imana nibikubwira ati mwana ageza kujya neza ukayikurikira ukemera kuyikurikira mu nzira yayo niyo igufasha mu bintu byose gusa isomo nakuyemo narize ishuri byo inzara irambya ndabimenya ubutese umutetu warundimo ndawumenya niga guhinga ntari mbizi iryo ni ishuri rikomeye nagiye nyura mu ntambara zitoroshye ariko Uwiteka ajya mfasha reka tuguhe umwanya usengera abantu bakurikiye kuko bakobwa bagiye kukwigiraho bagira uburyo bagomba kwitwara kuko bagire kubaha imvugo y'Imana nuko Imana yababwiye usabira abantu imbaraga Uwiteka turagushimye uri Imana nsisa uri Imana igira nesa uri Imana ikiranuka data iyi sanda guhamagaye nk'Imana nyemera Uwiteka utwambika imbaraga kuko ushoboye byose nyemera icyubahiro cyawe kiganze kuko uri Imana igira neza bugacya bukira papa urera kandi urakiranuka witwa ndiwe kandi uzahoraho uri igiti cy'inganzamarumburi isambi itarumba urubwisho bwacu uri ibyiringiro bizima ngo kera bakwiringiraga bahoraga mu mahoro ngo kandi tugufite nitwifuza undi murengezi iyi saha ndaguhamagaye nk'Imana nsengeye Uwiteka Imana urubyiruko mu izina rya Yesu Kristo nyemera bakomereza amaboko data barinde mu nzira ya Uwiteka barinde kugusari kandi saruri bugufi ya waravuze ngo abazimana bazakomera ngo maze namara gukomera bakoresha iby'ubutwari Yesu anwamagaye nk'Imana ngo no witamurure Yesu andakwinginze Uwiteka ganza kandi utegeke mu izina rya Yesu Kristo neza ko ntakikunaniye Yobu yaravuze ko nziko ushoboye byose kandi mwami wanjye ni kire dotaya ngo ntakibasha kurogoya imigambi yawe papa kandi nzi neza ko umugambi wari mwiza umugambi we ni muremure Uwiteka ubwoko bw'abanyagwara kungumana busengeye komeza uganze kandi utegeke mu izina rya Yesu Kristo kuko uri Imana ishoboye byose urakoze urakarama ni mu izina rya Yesu Kristo amena